Ese kandi waba uzi icyo izina cyangwa amazina yawe asobanura? Tugendeye muri komenti mwatwandikiye, uyu munsi nanone twakoze urutonde rw'amazina ndetse n'icyo agiye asobanura, tugendeye ku mazina mwagiye mudusaba ngo tubabwire icyo asobanura. Nawe nutaza kumvamo izina ryawe ndetse n'icyo risobanura, utwandikire muri komenti. Ubutaha tuzakora urundi rutonde kandi rurimo amazina yawe ndetse n'icyo asobanura. Aho ugiye kubana nanjye Niyonkuru Karine. Iyi ni Niyonkuru Media. Wibuka gukora subscribe, share, like na comment kugira ngo tujye twibanira nawe hano kuri Niyonkuru Media. Mwanatekereza ko kandi umeze neza, wowe utameze neza ibihe birahinduka. Uyu munsi ushaka kubona byanze, ariko ejo cyangwa ejo bundi hamwe n'Imana hamwe no gusenga ibintu bikagenda neza. Izina Francina cyangwa izina Francine ni izina rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa n'Ikilatini, rikaba rifitanye isano n'izina François cyangwa Francis. Iri zina Francine risobanura uwigenga cyangwa ufite ubwigenge. Francine kandi nanone risobanura uburere buhebuje, ufite umutima mwiza. Iri zina Francine rikaba rihabwa umwana w'umukobwa. Izina Vestina cyangwa izina Vestine ni izina nanone rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba rifitanye isano n'izina Vesta. Vesta bivuga umwamikazi w'umucyo. Rero izina Vestina, iri zina Vestina risobanura icyiza kijyanye n'amahoro kandi icyiza kijyanye n'umutuzo. Rikaba ari izina rihabwa umwana w'umukobwa. Izina Renata. Izina Renata ni izina rifite inkomoko mu Gitaliyani, rikaba rifitanye isano n'izina Renatus ry'abagabo. Izina Renata risobanura uwavutse bwa kabiri mu buryo bw'umwuka. Renata nanone bikavuga uwongeye kuba mushya, uwahindutse mushya mu buryo bw'umwuka. Rikaba ari izina kandi rihabwa umwana w'umukobwa. Izina Damuru. Iri zina risobanura iki kandi ryavuye he, ryitwa bande? Izina Damuru ni izina ryitwa abana b'abahungu, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa. Damuru risobanura iby'urukundo cyangwa ibijyanye n'urukundo. Damuru nanone bivuga uzanira abantu urukundo cyangwa intumwa y'urukundo. Iri zina Damuru rishobora kwitwa umwana w'umuhungu cyangwa umwana w'umukobwa. Izina Onesifori cyangwa izina Onesifora rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikigereki binyuze mu rukurikirane rw'amateka y'iyobokamana cyane cyane muri Bibiliya. Izina Onesifori bivuga uzana inyungu cyangwa umuteramugisha. Onesifori nanone bikavuga umuntu utanga umumaro, umuntu w'umutima mwiza cyangwa ushimwa. Iri zina Onesifori rikaba ari izina rihabwa umwana w'umuhungu. Izina Jean Paul. Iri zina Jean Paul ni izina rigizwe n'amazina abiri ariyo Jean ndetse na Paul. Yose akaba akomoka mu rurimi rw'Ikilatini binyuze mu Gifaransa kandi akaba afite inkomoko ya Gikristo cyane. Aho izina Jean risobanura Imana igira ubuntu. Jean nanone mu Kinyarwanda bisobanura Yohani. Paul bisobanura muto cyangwa ucisha make mu mvugo ya Gikristo. Paul nanone rivuga umugwaneza mu bwiyoroshye. Jean Paul ni amazina cyangwa n'izina rihabwa umwana w'umuhungu. Shadrake cyangwa Ananiya. Shadrake cyangwa Ananiya risobanura umunyamurava w'Imana cyangwa uhagarara mu kwemera kwe. Iri zina Shadrake ryitwa umwana w'umuhungu kandi rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Icyongereza. Izina Auguste cyangwa Augustine ni izina rikomoka mu Cyongereza kandi rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, nanone rikagira amateka akomeye cyane mu myizerere ya Gikristo. Izina Auguste bivuga umuntu wubahwa cyane, umuntu wuzuye ubuhanga, wuzuye ubupfura n'ubutagatifu. Auguste akaba ari izina ry'abahungu. Izina Chantal.
Izina Chantal rifite inkomoko mu gifaransa cya kera, rikaba rifitanye isano n'umuryango w'icyubahiro cyangwa umucyo w'ubukristo. Chantal bivuga uwuje amahoro, uwuje urukundo ndetse n'umutuzo. Iri zina rikaba ryitwa umwana w'umukobwa. Izina Robert ryavuye he? Risobanura iki kandi rikomoka he? Ryitwa bande? Iri zina Robert rituruka ku rurimi rw'Abadage cyangwa se ururimi rw'Abajamani ba kera. Robert bisobanura uwamamaye mu rumuri. Robert nanone bisobanura uwubashywe, uwamurikiwe cyangwa umutoni w'icyizere. Robert akaba ari izina rihabwa umwana w'umuhungu. Izina Pierre cyangwa Peter. Iri zina Pierre cyangwa Peter rikomoka mu rurimi rw'ikigereki kandi rifite igisobanuro gikomeye cyane mu myizerere ya Gikristo. Peter cyangwa Pierre bivuga urutare cyangwa ibuye. Pierre nanone bivuga umuntu wizerwa kandi ushikamye cyane mu kwemera. Pierre akaba ari izina rihabwa umwana w'umuhungu. Izina Izina Ines ni izina ry'abakobwa rifite inkomoko mu kigiriki cya kera, rikaba rifitanye isano n'umucyo wa Gikristo. Ines risobanura uwera, risobanura inyangamugayo cyangwa umunyakuri. Ines mu kilatini bivuga Agnes. Iri zina Ines cyangwa Agnes akaba ari izina rihabwa umwana w'umukobwa. Ese waba wumvishemo igisobanuro cy'izina ryawe? Nimba ntaryo wumvisemo, twandikire muri comment tuzongere dukore urutonde rw'amazina n'icyo asobanura ndetse n'iryawe ririmo. Wakoze kandi gufata uyu mwanya wose maze ukabana natwe, aho nje wumvaga ndi Niyonkuru Karine. Iyi ni Niyonkuru Media. Wibuke gukora subscribe, share, like na comment kugira ngo kandi tujye twibanira nawe hano kuri Niyonkuru Media. Ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi, wabinyuza hano muri comment section. Icyo mbifuriza, Imana ikomeze yagure kandi yobore intambwe zanyu. Turabakunda cyane.